Naza, naza, na kuwa mugabo w'ugiye. Ugiye. Mbere nijyande. Vana izo mikoyo nakwigiye. Uri kuja he? Aha inzira zandapanga gucamo, uzazopanga gucamo. Ugize Nawe umwaka ugasanga akazi bagahaye abandi, ntabwo wankira. Ngaho- Si utuye hepfo, ngaho- komeza iri ngaho- hepfo. Guma hano, ibintu nza ndatekereza nawe uzazohita ubitekereza. Njye ntekereza kuza kwisabira akazi, nawe ubwo ujya Kandi nanjye ariyo ngiye. Gusa uko nabaguha akazi ukuntu umeze. Batakamba. Reba ukuntu Ahubwo umeze nk'amivereze, reba ukuntu umeze. Nk'uko umeze nk'urunuza bakandagiriye munsi Nawe y'ikiraro. umeze nk'uruvoka bacundaguye ikibuto. Hagarara hano. Wandika nkaje kwishakira akazi. Ntabwo baguha akazi bari kundeba. Reba, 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 njye mfite taille yo kunyura ahantu mu idirisha. Ubu se akamubaza niba ari ukwakira nk'abantu, uzaje urakira abantu ufite runo ruhu. Akoze akazi nakoze njye baranzi Musanze. Ku kazi njyewe nteraga abantu amada, urumva, nkoraga bya bindi, ndagiraga nikoraga imizigo, nje nkunda umuganga, urumva, nkoropaga muri wese z'abakire tagira ni nk'iwanyu, nubakaga, umufundi, umuyede, baraguha akazi. Dore njyewe meseraga amakariso g'abamabuja, ndayafuraga n'agabana babo mbiduraga wese, urumva. Ibyo bibiri gusa. Njyaga kwikorera ibitebane, umusara. Umusara urawuzi? Umusara, urumva. Nozaga n'amapine y'igare. Uri kubimbwira, umva, ubwo nkubwire nimpagera uhita usubira wowe, kuko nta kazi bwago. Rero ukuntu umeze. Mbese meze nkawe, uko nameze nkawe, usigaye irebe nanjye undebe, irebe nanjye undebe, uti bati uyu muntu nubwo agiye gusaba akazi afite n'amafaranga, ndayafite cyane, kandi ni uko buriya wenda unatitwajemo n'icyicumi nasize mu rugo. Ubu ni jewe ngiraga amafaranga, nuko mbaga niko kaje kongera. Ugiraga amafaranga ukaba ugiye kuja kwaka akazi ko mu rugo. Nyine ko bagatangaje, wakanga akazi batangaje. Nawe niho ugiye cyangwa? Jewe ngiye kwaka akazi hariya bagatangaje, ahubwo sinzi yuko ugana. Nta kibazo, reka tugende, kuko ntumvugiye ibyo ndavuga. Jana imbeba mu menyo, nawe ugiye ahanjye usaba akazi. Genda wari se ubwo ugiye gusaba akazi. Ibintu nkora, urumva? Ibintu nkora. Ukora, nje sinzi ibyo nkora. Jewe nabaguha akazi manije, n'ibyo ntushobora kubimenya. Nje sibabura ku kamba. Ubimenye wicara ubizi. Wakora njye ntashobora. Ni mwebwe muri gutanga akazi. Mwagiye muragenda mwarebye soni, genda nk'ibihubutsi. Zano kwa nuza kwa Donata siho. Mwashakira iki? Batubwiye kuba twatanga akazi, wenda ari ngeze ngo ni icyapa banditse hano. Ako mubu muri bazima, ubundi se ubu wabaha akazi ya N'ibyo ku mwamukorera? meza yo. Hariya niho bateka. Ni ibyo byo muri gare. Mabu, hariya ntabwo ariho muteka. Hariya ari Nababajije ngo muragenzwa n'iki? Uje gushaka akazi. Amana nanga imbwa nkahura nazo. Ubu mwe ubu murashobora akazi? Cyane, yabize akazi dukora Kampe urebe. Ngeye kaduhere, hagarara mve mu mvuze umwe. Hey. Mvuze umwe ngo egera hino, vuga, tangira. Hey, ibyo akoraga. Wowe wakoze he? Uzi iki? Wize angahe? Wize iki? Ibintu nk'ibi. Bo. Biduraga wese, ndakoropaga, ndagiraga, Mbajije wowe. Ndekaga ibitoki, ndabiteraga, ndabikamaga. Uyu ndamubajije, mbajije uyu. N'uyu. Bo, akazi nkoraga, iyo bantumye nko kuvoma mpitaga njayo. Navuze ngo havuge umwe, mwe kuvugirana muhana ijambo, nimwongera gusubiranamo kuvugiranamo. Mbo. Twagiye. Murakoze No. kuduha ijambo. Iyo Banza izina ryawe n'ibyo wize n'akazi ukora n'ibyo washobora. Nitwa Umutima Ukunze. Bo, njye Kandi nitwa Umutima Ukunze kandi Kakabwa, ariko bamwe bakundaga kunyita Nje ni Umutima Ukunze kandi. Navuze ngo havuge umwe. Jewe iyo ndi kugenda nko muri kaburimbo, ndozaga amapine, ndafituraga, mesaga n'amakariso, nari kintu nakora. Navuze ngo havuge umwe, tu sorte mwangegeramo. Navuze ngo havuge umwe. Ububaye ubwa mbere n'ubwa nyuma, nimwongera kuvugira nawe. Reba, ubundi njyewe urumva. Havuge umwe, banza wowe. Uravuze ngo havuge umwe. Iyo ngiye kubanza nkamuvugira, nkamanza nanasaba ijambo umuntu ugiye kugira. Nozaga amasafuriya. Iyo nk'umuntu Ubitore ske izi ngegeri, izi ni imbwa cyane, muri kumokera rimwe. Ko navuze ngo havugwe, kuki mwese muri Si byose. kumokera? Ari kumvugiramo mwana. Noneho umva ikindi Reba nanjye. Iyo umumabuja anzaniye Nanjye ibintu barambwiraga ngo wewe kandi indwi ubonaga ngo Mumvira, mugende mumvira ahangaha, ntabwo nshaka guhora ko ndi kubwivuga. Havuga umwe, reka da, havuga umwe, reka da. Buriya mu by'ukuri wahise nkibonera akazi. Njye wareka nk'uko Kuko wanjye ko nkabona. Kuki uri kumvugiramo wowe? Wowe uri kumvugiramo, none ushaka kugira ngo uvuge wenyine ngo baguha akazi wenyine, nuko jyewe nsigaye. Dore uko gisa, dore uko gisa, nta n'urusoni ufite. Rero bari kunyibariza anyanyanyan. None baguha akazi wenyine wavuze. Noneho bakaguhe wenyine. Nyine. Nuko njyewe ntahe kazi twazanye. Weho ukandika nkavuga, bakampa akazi. Ubundi turi Njye naza ndakugurira. Waje nanjye none reka bakame, nzaje ndakugura. Ndewe, Ubundi turi kuzana indi ibyo wemera. watangiye. Ubu turi kuza, ntabwo wamurikira nabikubwira ugahita. Ntabwo twawe nje hano, wewe wabwo wari uje kumara iki? Ahubwo tubyumvikane ku neza, reka tugende bambaze wowe niba utavuga nta kibazo. Barakama. Barakaguha niba utavuze hano, barakaguha. Reba nk'ubu nimvuga bakakamba. Urumva, bakamba akazi nawe niba bakaguhaye. Yego. Weho uceceke, ni nkaho baba bakaguhaye akazi nawe. Nanjye uje uramvugamo, nanjye uje uramvugamo. Nzanda kuvugamo. Tugende. Uyasama. Babuze twisubiye. Kandi se mugarutse mugiye ko nabirukanye? Nyine twisubiye, unatonya kuvugira nabo bambabuze. Nta nubwo mwubaha n'umuntu basi musanze ngo mube n'abantu bazima bwarimwe. N'ubundi ubu wabaha akazi mwamumarira iki? Wowe ongera, ntabwo nkamwumva. Ubu ni ubwa mbere ni ubwa nyuma ngiye kubaha amahirwe yanyu. Haragira ingegera ingetura yongera nongera kumva muri kunsakuriza, muri kunyombera, mwese mwese murahita mutaha. Uyasama. Ngaho tangira. Ehe, reba murakoze kumpa ijambo. Reba ukuntu mbayeho. Ajya nari ngejeje. Njyaga iyo watetse Nabivuze. Iyo watetse Urumva? nk'ibiro 2, njyaga ikiro n'inusu, urumva? Mabuja ajya umufundi wa Nkajya inusu ngateka. Mwese ko muzibe muzibe. Mabuja utari kwimira. Navuze ngo havuge umwe, mwabivagudu mwe mwangegera. Turi kuvuga. None ko muri kuvugiranamo, ndumva ibyanyu, ndeka ibyanyu. Reba. Uyasama. Njye nabayeho umufundi, mbaho Twikorera umutima wese, imizigo. mbaho umutandiboyi, mbaho umukozi wo mu rugo, None ugeze no mbaho Aho bigeze mucece. mbaho umukozi wo mu gitari, Mucece. mbaho umukozi wo kwandura avoka, Mucece. mbaho umukozi wo gukonera intoki, Mucece. mbaho umukozi wo gusiga irangi, mbaho umukozi wo gutera igipangu, mbaho umukozi wo Nababwiye ngo mucece, muzibe madoge mwangegeramo. Akazi kose ndakoraga. Tuju, nababwiye ngo anava muvane imyata mu nzira, mbure mbone indi bazi ibirenge, mbure umuntu vuba vuba, kandi ntihagire n'ikingarukaho no gutanga akazi ndabihagaritse. Undi mwene nabaha akazi mukamarira iki? Mumvire aha vuba na bwangu, uko bisa ibintu by'ibigegera, uko byanakumena umutwe, uko byawanasinda ahubwo.